Turabasuhuje kandi tubaye ikaze mwese mukurikira sheni yacu umunsi ku munsi aho muherereye hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, East Africa, Afurika yose ndetse no mu Burayi na Amerika na za Oceania zose ku mpande enye zose z'isi. Turabasuhuje kandi turabishimira cyane. Hari hashize iminsi rero tutaganiraho kubera impamvu z'ubuzima, ubuzima wabwizenguruka. Abahanga babwise ngo ni gatebe gatoki, bukubita hariya bukugarura bukujugunya hirya hariya bukunaga bukubita hasi. Baca umugani mu kinyarwanda ngo ntabwo ibintu biba byoroshye, kandi koko mwese murabizi ubuzima buba bugoye. Bamwe baba bishimye, abandi bababaye, abandi barwaye, abandi bameze kuriya. Ubuzima nyine ni impindagurike tu, ni imvangavange, ni melange. Kwa kundi uteka igitoki ukavangamo imyumbati, ugashyiramo amashaza n'ibishyimbo, ugashyiramo dodo, ukavangamo igisusa n'igitika, ugashyiramo ibirayi, ugashyiramo ibijumba, za shufurere n'amashu byose, idodo, ibintu byose, imiteja ndetse n'ibishyimbo byose. Icyo ni cyo bita melange. Ni uko ubuzima rero bumeze. Uzi ko umerewe nabi mu by'ukuri, wagera hariya hirya ugasanga hari uwo bigeze kuri buremberembe, hahandi ubuzima bwanze neza. Nk'uko bisanzwe iteka rero, icyacu ni ukubagezaho utuntu tw'udushya, utuntu n'utundi. Nubwo tutabura ibidukuma mu nkokora, ariko burya igihe byakunze turagerageza. Uyu munsi rero natembereye ahantu, nagiye mu mahudu y'abajama n'amaniga, ariko abantu nasanze nyine ibintu bitaba byoroshye. Nasanze abahungu barimo baratunganya icyakura cake. Icyo ni igiswahili, niba atari ikigande arono ni imitwaro. Nasanze rero umuhungu wacu arimo arategura imboga, isupu. Arimo arategura isupu rwose, aza kurisha agaceri bakita gatariyani. Abandi bakita ware, kandi bakita wera. Abantu babyita amazina atandukanye. Ubwo nibwo namusangaga, gusa ntago yanyemereye kuza kugaragara muri kamera cyangwa ngo amajwi ye tuyafate. Ubwo ntabwo byabaye ngombwa nyine, ubwo kubera ikibazo wenda wasanga ari yisonzeye cyane, nta gatege afite ko kuza kutuganiriza cyangwa kwegera kamera. Nasanze rero arimo aratunganya icyo bita, izi ngizi bazita intoryi. Harabonye numva bakunda kuzita ngo ni inyama z'abapolisi, numva aho byaturutse. Harimo intoryi, harimo karoti, harimo inyanya, harimo igitunguru, harimo n'agapavuro. Arimo arateka cyane rwose, kandi urabona ko bisa neza uko biri kose. Bisa neza, wowe ubirebye ndabizi ko hari utabashije rega no kubona n'ibi ngibi. Hari n'abari kubireba, ba bandi baba bameze neza, akavuga ati ibi ngibi ntago narebaho. Ariko mu by'ukuri ku muntu uba wabyutse utera rya sengesho rya dawe uri mu ijuru, hahandi bagera bakabwira Imana ati ifunguro ridutungura iduhe none uyu nguyu, uyu munsi yamaze kuwica kuko ubu yakivivuye kabisa. Arimo arabikurikirana. Ubu ngubu nibimara kumera neza, niba afite akamitiyu kiwe yiguriye hirya hariya kwa Murokore. Akamitiyu ni twa dushyimbo twa tundi tuba dutetse, umuntu ajyayo akababwira ati mushyiriremo n'amaminini. Amaminini ni amazi y'ibishyimbo ku batabizi. Akaza akanagamo, afite n'akamagi kiwe hano, nako akaza gukubitamo. Yarangiza agashyiramo n'ubunyobwa. Abanyamugi barya ubunyobwa gusa. Ntimukabona abanyamugi badakomera, burya barya amazi bakarenzaho ubunyobwa. Uzi kubona umuntu yafashe indagara
za zindi bita yorogo niwe yorogo z'ijana, akagura n'ubunyobwa n'igitunguru n'urunyanya, agateka akarya umutsima sha neza neza, ubwo kandi ngo arariye ngo yatetse isosi niko babyita. Abanyamujyi baragowe kabisa, mujye mubasengera munabaremere rwose, ntabwo biba byoroshye. Ubwo mu kanya azi kunagamo ubunyobwa, nabonye mu mujyi ntabwo bazi soya, ntabwo bazi ko soya iribwa, benshi ntibaba babizi, ariko nayo burya igira ukuntu iryoha ikamera neza no kurusha ubu bunyobwa. Nibimara gushya rero gushyira ku isahani, yicare rwose akura agashati n'agapira, hanyuma yicare hariya yihenzagize ahihesha icyubahiro, nk'umuntu imirimo we yashimwe n'Uwiteka. Murabibona rero ntabwo biba byoroshye, ntabwo biba byoroshye kabisa, biba bisaba imibare miremire no kwihangana kudasanzwe, ariko nyine nacyo ubuzima rega budusaba. Ubwo nuko nagenda bati ariko se muhungu wanjye bimeze bite, ni ubuzima bumeze bute i Kigali, mubayeho mute, life mbese muri rusange? Arambwira ati mwana we ntago kuriya abantu muba muri mu cyaro mu bitekerezo ariko babiri, tuba twarakubiswe taranegekaye muze, ati ibintu biba bikaze, ati ubukode ikintu cyitwa icyakura, noneho nta kazi ntaki, kujya gusaba ikiyede bakabanza bakagusaba kugira ikintu bahereza, akantu nyine gigito, ati banza ugura icupa kugira ngo tukwemerere, nawe urabyumva. Nayo ngayo ntubuyacyura, ugasanga ni danje, ibintu biba bikomeye. Moshe hambwe ati buriya mwana kuri tubunamani tuba twaranoze turetse Imana yonyine kabisa, ariko ntabwo niyo yabashije kuduhereza aya mafunguro tukisanyura nyine tukabona akabara gatuza kuzindukana n'ubundi ku ikarayi ku ndege, Imana iba yihesheje icyubahiro. Nanjye ndavuga ati wallahi ntabwo biba byoroshye, ariko bahungu banjye burya umuntu watangiye nabi akarangiza neza burya niwe uryoherwa. Ntuzifuze gutangira neza ngo urangize nabi. Ikindi kandi burya ibintu byose aba ari gake gake, naba ari gake gake. Buriya hari igihe ureba umuntu, wareba ibintu afite ukawutekereza ko nawe wazabibona, nyamara wajya kureba igihe byamutwaye, niba umubonye uyu munsi ugasanga bimutwaye imyaka ye yose y'ubuzima. Urumva ko rero bisaba kwihangana, ugashyiramo agatege ugasundikiriza gake gake, hari ukuntu bigenda bihinduka, ni ukwihangana. Ubu ntibyatinze rero, cyakura kibaze ko gutungana, arambwira ati mwana kuraho tubanze twisanyure, umuntu yisubirire ku kiyede, dore ntabwo biba byoroshye. Nuko nguko byaje kurangira, arambwira ati mwana ntaribi, nagusanze nyine uhuzemo uri kureba ukuntu wirwanaho, ariko nzongera ngaruke nkurebe mu by'ukuri tubashe kuganira, urabura abanyarwanda ndetse n'abandi bantu bose, hari ababayeho ubuzima nk'ubu, hari n'abatabubona, kugira ngo tubashe kuganira tubarabure bamenye neza ubuzima ni iki, kubaho muri iki gihe birasaba iki. Nuko byari byifashe rero, turabakunda cyane mwese muri kudukurikira, mukomeze mutugaragarize urukundo, mukande like, share na comment, mutubwire mwebwe bimeze bite hirya aho ngaho. Ubundi dukomeze twunge ubumwe, tuganire, twungurane ibitekerezo, wenda ntawamenyeje ibintu byazahinduka ku bufatanye. Murakoze cyane rero, turabakunda. Yari umuhungu wanyu Nicolas Original, ciao ciao.